Ndabashuje mwese mwakanze subscribe kuri Remy Media TV, ndetse namwe mutarayikora ndabashishikariza kuyikora. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuri tungurusumu. Mbahaye ikaze. Waba warigeze wibaza impamvu abakurambere bacu batahuraga tungurusumu mu biryo byabo? Tungurusumu si isosi gusa, ni imiti karemano ikomeye cyane. Dore impamvu esheshatu zituma ukwiye kuyigira inshuti. Icya mbere, rinda indwara z'umutima. Tungurusumu igabanya cholesterol mbi, ikongera inziza, bityo igatuma umutima ukora neza kandi ikarinda umuvuduko w'amaraso. Icya kabiri, ihangana n'udusimba n'udukoko twateza indwara. Irwanya za mikorobe, udukoko tw'indwara ndetse n'uburozi bwinjira mu mubiri binyuze mu mafunguro. Icya gatatu, yongera ubudahangarwa bw'umubiri. Tungurusumu ifasha umubiri kwirinda virusi, ibicurane n'izindi ndwara zifata kenshi, cyane cyane mu gihe cy'imbeho. Icya kane, iteza imbere igogora ry'ibiryo. Ifasha igifu gukora neza, igatuma umuntu yituma neza kandi ikagabanya kubyimba mu nda. Icya gatanu, ifasha kugabanya ibiro. Ifite ubushobozi bwo kugabanya ubushake bwo kurya cyane no gutwika ibinure mu mubiri. Icya gatandatu ari nacyo cya nyuma, iha umubiri imbaraga z'amaraso. Tungurusumu ifasha amaraso gutembera neza, ikagabanya ibyago byo gufatwa n'indwara z'amaraso cyangwa stroke. Dore inama rero, kurya tungurusumu mbisi idatetswe cyane byongera ingaruka nziza ku buzima. Ushobora kuyishyira mu mazi ukayinywa mu gitondo cyangwa ukayikatira mu biryo bya buri munsi. Tungurusumu ni nk'agace gato k'amabuye y'agaciro, ntukayipfobye. Videwo niba igufashije, yisharinge kandi ukande like, kandi wibuke gukanda subscribe, kuko ubaye utarakoze subscribe byazakugora kongera kunyumva. Kanda subscribe kugira ngo ubwo ndajya nkora videwo ujye uhita uyibona mu ba mbere. Kandi nawe dusangiza icyo waba uzi kuri tungurusumu muri comment. Ndi Emmanuel wihanganye nk'ibisanzwe, iyi ni Remy Media TV. Naho ubutaha.